Munsi ansiga njyenyine yakansigana na mama urwo n'urwibutso utajya arumvamo ko bwije nuko bukeye mara nibuka yego urampa ayo mafaranga nyene uyu munsi ariko wica ubuzima bwanjye bwazaza nsigaje kuri yes. So rero it's okay uko umeze kose uwo waba uri wewe wese uyu munsi please komera umve ko nyine ibazo nago bibura ariko it's okay ejo n'undi munsi dufite ubundi buzima kandi Imana iradukunda. Hello everyone, I hope you're doing well. Welcome back to Break the Silence with Cassandra. Karibu. Murakoze nitwa Uko Shadia. Mfite imyaka 17 niga kuri kwa Saint Bernadette Kamonyi. Yeah, murakoze. Okay, ufite kirezi umva ko afisi zina ngiza cyane. Ufite kirezi Shadia. Karibu cyane. Ufite imyaka 17. Yego. Ego none Shadia imyaka 17 n'igiki wibuka? Ukiri umwana souvenir ya mbere memory ya mbere ufise ukiri umwana niye ha rugwibutso mfite kuva nyere muto na nubu nibuka rugwibutso papa wanjye yansigiye ya munsi ansiga njyenyine yakansigana na mama urwo n'urwibutso utajya arumvamo ko bwije nuko bukeye mara nibuka murakoze. Shadia papa wawe yaragutaye agusigawe na mama wawe wari ufise imyaka ingahe ico gihe? Nari mfite imyaka 8 njye n'abavandimwe banjye bankurikira njye wari mukuru mu muryango wacu. Papa yabataye yisunzike? Ya hajemo ibibazo njye ntago mbizi kuko nari muto ntago navuga ngo habaye iki yego ariko icyo nzi cyo nuko yaragiye nimwe ibyo nibyo mbasha kwibuka. Okay, hanyuma urumva yuko iyo memory ntabwo andi urwibutso urwibutso nkugo ntabwo abari gwiza kandi urumva iyo umuntu akubwiye ngo niki kintu cambere wibuka ukiri muto ukavuga urwibutso nkugo onye bigaragaza yuko hari gikomere ufite muri wewe rero nashaka kubaza gato yutubwire byagenze gute ico gihe papa amaze kugenda. Ya icyo gihe nigaga mu mwaka wa kabiri primaire ego nari nyiri muto mu myaka 8 navuye mu ishuri mva mu ishuri mama wanjye ntabwo yari afite ubushobozi bwo kundera yego n'abavandimwe banjye ngo nanjye nkomeze kwiga mu ishuri igihe gitoya hanyuma y'umwaka ndongera ngaruka mu ishuri ndiga ariko mu by'ukuri ubuzima ntabwo bwari bwiza. Icyo gihe nari mfite inshingano nubwo nari umwana nari mfite inshingano zo kumufasha kurera abari inyuma yanjye. Mufukana muri bangahe? Turi 4 ubwo nanjye ndimo inyuma yanjye hari 3. Okay. Narakomeje nyine nkomeza kwiga mu by'ukuri ntabwo nigeze niga heza nigaga ahantu nyine muri leta bisanzwe yego ndiga nkomeza primaire ndarangiza ndatsinda mu bushobozi bwo kujya ku ishuri ako muri icyo gihe nigaga naranacuruzaga nkagenda ku manda nkacuruza imineke kugira ngo mbashe kubona minerval ribo ndihirire hahandi niga ndetse na make ashobora kudutunga gusa nyine ubu ngubu uyu munsi niga heza niga mu majyepfo kuri kwa Saint Bernadette Kamonyi nkuko nari nabibabwiye yego niga mu mwaka wa gatatu w'amashuri yisumbuye. Wow. Shadia gatoyi avant yuko tubandanya aho wiga uno munsi uvuze uti wahora wiga en même temps ukaja kudandaza imineke kugira ngo mushobore kubona amafaranga mu rugo wiga sangahe iyo mineke wayidandaza sangapi hanyuma wari umwanya wo kwiga gusubiramo kugira ngo utegure ibizamini ryari? Ntabwo byari byoroshye narigaga amasaha mu gitondo hanyuma nyuma y'amasomo saa 11
nkajya mu manda nkajya gucuruza saa yine nkaba ndatashye gusubira mu ikaye byari bigoye nta mwanya nabaga mfite gusa nabashaga kugerageza undi nkatwara ikaye naza kubona umwanya nkaza gusubiramo Wow, uno munsi yari ugeze mwaka wa gatatu wa secondaire kandi wiga ahantu heza kuri Sainte Bernadette bimeze gute wumva umeze gute muri wewe ni iske wari geze kurota wiganu nkaho ya kuva kera byari inzozi kwiga mu kigo cyiza mbasha kubona amasomo nkuko bigombwa mbasha kubona ubumenyi nkuko mbyifuza gusa nyine ntabwo byakunze muri ubwo buzima nari ndimo ako uyu munsi nkuko nawe twabivuze ni gaheza bimeze neza ndiga nkatsinda ya Imanishimwe none aho uri uno munsi byagenze gute kugira ngo uva aho hantu wari uri kugira ngo ushike aho hantu heza usike wiga uno munsi habayeho navuga ko ari nyagasani yego nyagasani yamuje nari negahongayire hari nimugoroba nciye kuri sitasiyo nagiye gucuruza nabaje kunywa esanse muri iryo joro nyine nibwo twahuye arambwira gute gute ubasha kwiga ukabasha gucuruza ukabasha no kuba watsinda bigeze ahangaha uri muri ubu buzima butoroshye gutya ubwo hari harimo haratangira igikorwa cya We for Love ubwo abari njye baheraho mitamba imfura ya We for Love haboneka amaboko hirya no hino abantu benshi barahaba kugira ngo mbashe kujya kwiga mboneramo umubyeyi witwa mama Nadine aba muri Canada ambera umubyeyi ambera mama ama byose mbasha kujya ku ishuri wow ni byiza cyane rero uno munsi ni izihe nzozi ufise inzozi ni nyinshi cyane yego cyane ariko muri zimwe muri zo nifuzaga kuba ministre w'ubuzima wow ati nifuza kuba ministre w'ubuzima wow kubera iki wumva ushaka kuba ministre w'ubuzima ubuzima ni ryo tangiriro rya byose yes mu by'ukuri nta buzima nta kindi kintu numva kiri hejuru yabo cyabasha kubaho so nakuze nyine numva bitewe n'ubuzima nari ndimo ibintu byo gucuruza nk'abana n'inkura nzaba umu business woman mbashe kujya hanze niga indimi nkora ubucuruzi hirya no hino ako naje gusanga atari wo muhamagaro wanjye rero kuri ubu ngubu uko bwije n'uko bukeye ndota kuba umuganga ukomeye hanyuma y'ibyo ngibyo nkazaba minisitiri w'ubuzima kugira ngo mbashe kwita ku buzima bw'abantu nk'uko mbyifuza wow ni byiza cyane none gatoya ufite nanjye niko nari meze nkawe ko uko umuntu akura hari ukuntu agenda arahindura ugasanga nageze kuba nshaka kuba nanjye umuganga birahinduka nshaka kuba umucamanza birahinduka kugeza mbaye ibyo ndi uno munsi rero ndashaka umbwire niki catumye niki cakanguye kumva ko amagari yaruta byose ugahagarika kumva ko ushaka kuba umu business woman nuko mbaye biragoye ko naba ndi umu business woman hanyuma ngo nze kuba umuganga ariko birashoboka ko naba ndi umuganga nyuma y'ubuganga bwanjye nkakora business wonderful numvise yuko ngomba kubanza nkiga nkaba uwo muganga nyuma byazashoboka na business nkazikomeza ariko cyambere na mbere nicyo nifuza wonderful wow uri umuhanga pe nuko ndagerageje kureba ukuntu usubiza ibibazo n'ubushizi bw'amanga biragaragaye yuko ni ikintu uba waramaze gutekereza imbere ni byiza ukunda gutekereza ku buzima bwawe kwitekerezaho yego wow ni byiza cyane uzabikomeze so Shadia ni iki wumva wabwira abantu bashobora kwakora iyi video babaye mu buzima nk'ubwo wari ubayeho avant ikintu cya mbere namubwira namusaba gukomera nubwo biba bitoroshye ariko icya mbere ni ugukomera kwihangana kuko ubuzima nyine ntabwo ari umurongo ugororotse ejo biba ari bibi ejo bigahinduka gusa igihari ni uko ntabwo nyine wava kuri iyi si Imana itakunejeje ubuzima urimo uyu munsi uko bwaba ari bubi kose icya mbere ni ugukomera ugakomera ku nzozi zawe
ubwawe muri wowe ukiha icyizere ko nimba uyu munsi bitameze neza ejo hari undi munsi naguze ukuntu bizaba bimeze kandi nizera ko bizaba ari byiza kurushaho kuko ndi umuhamya wabyo. Amen. Amen. Shadia, mbega ni iki cyatumye udacika intege kubera nk'umukobwa, right? Uri umukobwa mwiza ufite ibyo abandi bafise kandi wavuze ko si imyaka 17 uramaze kumva uramaze canke kubona indaya, sibyo? Kandi urazi yuko akazi bakora ni ugucuruza umubiri wawe, sibyo? Kandi uwo mubiri nawe Imana yarawuguhaye. Kubera iki muri ico gihe ubuzima butari bumeze neza kubera utahisemo kucuja mu Buraya directement? Njyewe nizera ikintu kimwe ko uyu munsi iyo bimeze nabi ubona nyine nta nzira ihari, nizera ko ejo bishobora guhinduka uko byaba bimeze kose. Ubuzima waba burimo bwose ntabwo bimo uburenganzira bwo kujya harangwa niyandarike. Yego urampa ayo mafaranga nkeneye uyu munsi, ariko wica ubuzima bwanjye bw'ahazaza nsigaje kuri wese. So rero it's okay uko waba umeze kose, uwo waba uri we wese uyu munsi, please komera wumve ko nyine ibibazo ntabwo bibura, ariko it's okay ejo n'undi munsi dufite ubundi buzima kandi Imana iradukunda. Wow, ati it's okay. Shadia, urakoze cyane. Rero Shadia nkuko muje kwibona n'umukobwa aciye ubwenge cyane, ndamubonamo Imana kuko kugira ngo umuntu avuge amajambo nk'aya anye abafise ayandi maso arenze ibyo ashaka kubona ko iby'isi twereka n'ibyo ubuzima butwereka. Ibintu kenshi usanga ari bibi canke ibyo dusengera bitaraza. Rero aravuze ngo it's okay, it's okay, nta mpamvu yo kwiyandarika, nta mpamvu yo kuja mu Buraya, nta mpamvu yo kudandaza umubiri wawe no kwiyonona kuko akantu keza avuze ngo iyo ushaka resulta nziza vuba vuba uca mu nzira itari yo, kandi iyo ibisubizo binyarutse niko ubuzima bugenda buba bubi cyane rwose. Bishobora kunyaruka uno musi ukaba mu buzima bwiza, ariko bikakwicira ubundi buzima, ukakwicira amagara n'ibindi bintu byose. Shadia urakoze cyane. Murakoze nawe. Ego, rero tukwifurije gukomeza amasomo yawe, Imana izo gufashe ube ministre w'ubuzima nk'uko ubyifuza kandi bizogenda neza, uhagarare kuco wamenye n'ico wizera muri wewe. Thank you so much. Murakoze kwa mwadukurikiranye. On espère yuko mwafashijwe. Hanyuma it's okay. Don't forget if you crash on of your journey heads. Okay. Bye. Bye.